umwanya twavugaga rero kubahemba wa mbere tugiye guheraho nkuko umuyobozi wa Nesa yabakurikiranye ku rutonde yitwa Arengerwe Merci Alliance, ni yigaga kuri Cornerstone Leadership Academy mu karere ka Rwamagana. Arengerwe arahari? Arengerwe ntago yabonetse, ubwo turakurikizaho wahize abandi ariwe Kagemana Jean Lambert wahoze mu kanya bibwira. Kagemana Jean Lambert araza gutambuka imbere, ufite igihembo arakizana hafi, araza gushyikirizwa igihembo na Minisitiri w'Uburezi. Kagemana tambuka bakurebe rwose bahoze baguha amashyi, ariko nandi bayaguhe urayakwiye. Yego rigiraho nuko ati nuko komeza zatera imbere. Murabona ko bamushyikirije igihembo kirimo certificate yuko yakoze neza cyane, ariko bamuhaye na mudasobwa. Mudasobwa rwose ni igikoresho cyiza muri iyi minsi, ushobora kugiheraho wiga ariko uzagikoresha no mu kandi kazi no mu buzima buri imbere. Nyakubahwa Minisitiri murakoze. Yego reka duhamagare n'ababyeyi, kaduhamagare n'ababyeyi baje bamuherekeze. Yego abaje bamuherekeje, yego mubahe inzira. Jean Lambert mubahe inzira. Yego murakoze ababyeyi, mwarakoze kurera neza. Nuko yego nuko murakoze. Amafoto y'urwibutso yafashwe. Tugiye guhamagara Mugisha Abayo Jennifer abazana igihembo, twababwira bakigira hino. Uyu Mugisha Abayo Jennifer murabona aratambuka, arahabwa igihembo na Minister of State. Nuko aramuhobeye rwose n'urugwiro rwinshi. Iki gihembo mwakibonye ni certificate yuko yabaye umuntu wakoze cyane. Murabona na computer nawe barayimuhaye. Hanyuma ababyeyi be ndizera ko bari hafi kugira ngo nabo baze dufate ifoto. Nuko ati mwana wacu duhesheje ishema. Nuko yego uzakomereza aho n'ubutaha, uzakomeze bahishe ishema. Nyakubahwa Minister of State mwasubira kwicarira, tugahamagara umuyobozi mukuru wa Nesa, niwe ugiye kudutangirira mu guhemba aba wabaye uwa mbere mu mashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyi ngiro. Ni Iradukunda Fabrice. Ntabwo nawe yabonetse, yigaga kuri Nyanja TSS. Nshimiyimana Hakim nawe ntabwo yabonetse. Abantu babaye ndashyikirwa bataje banza byabagoye. Ashimwe Philippe Neri wa Gicumbi CSS katambuka n'abazana igihembo bakaba ari hafi, ariko n'ababyeyi baraba bigiye hafi. Ambwiye ngo congratulations, takira ishimwe. Uko yego ababyeyi nawe mwigire hafi, ababyeyi bigire hafi. Yego ndamubona atambuka niba kwe. Yego nuko tambuka fata ifoto y'urwibutso. Ejo arimo aramaganiriza, abanza arimo kumubaza ngo byari byoroshye cyangwa byari bikomeye. Nibatsinda ubwo twari ukina. Aha nuko
ku murindi yego mufate iyo foto y'urwibutso ku murindi mu gihe Muganda Samantha arabayitegura araza gushyikirizwa igihembo na PS nabo arabayitegura yego abafata ifoto y'urwibutso ngira ngo mwayifashe murakoze uko muzahure mu gimbere uko nuko Muganda Samantha nawe igeze kubiyereka mu kanya Muganda Samantha yiga kuri Muhabura tambuka arahabwa igihembo na PS nawe agiye kutugeraho n'abafite igihembo nabo bigire hafi nuko komeza utera imbere babibonye ibihembo bose bafite computer bafite na certificate computer twabivuze ko ni umusingi ukomeye ushobora kwiheraho ukayikomeza amashuri ushobora no kuyiheraho ugatangira akazi ababyeyi nabo bahageze rwose ni byiza yego mumukikize yego abaturanyi baravuga akamwemwe ni kenshi murabona ko banezerewe kandi nibyo abajeje ishema nuko haraza gukurikiraho mu kanya Hakizimana Yves wo muri Rwanda Coding Academy bari hafi Hakizimana Yves Rwanda Coding Academy agiye guhembwa na DG RTB natambuke ashyikiriza igihembo Hakizimana Yves woni DG barimo guha amashyi kuko izi TSS zose rwose ziri mu maboko ya DG RTB hanyuma Yves nuko aramushimiye muramubona ibihembo byiza byabateganirijwe n'ibyo computer certificate muri Coding Academy buriya wabona ira computer zahita yikoresha rwose akazi ejo bundi arababaye umukire nuko n'ababyeyi bahageze ni byiza cyane mu gihe barimo kwifotoza witwa Irakoze Delice wa Kisaro TSS arabayitegura arahabwa igihembo na DG Hek Delice tambuka baguha amashyi nawe urayakwiye menshi duha amashyi nuko tambuka bafite igihembo bakizane yego computer na certificate barayimuhaye bafashe ifoto y'urwibutso n'ababyeyi baraba bari hafi yego mutambuke mushimire yongeye kubahesha ishema nuko abanyeshuri bahize abandi rwose turabashimiye n'igihugu cyose mujye musubiraho mwigaga mu baganire mu ibanga nabo bazatsinde bamere nkamwe nuko uzakomeze utera imbere turaza gukurikiza witwa Twatsinze Jean Marie Vianney arahabwa igihembo na DVC UR ego tambuka nuko ati komereza aho ngaho umuntu w'umugabo nzakubone kuri kaminuza numvise ayimwongorera mfite amatwi agera kure nuko ego ababyeyi nabo baraba batambuka bigira hafi igihembo gikurikiraho yego nuko babyeyi beza mutambuke igihembo gikurikiraho kiraba ari icya Bisetsi yaremye Obedi wo kuri Apena nasho kiraza gutangwa na DG REB nuko barakoze cyane babyeyi nawe musore nuko aho mu subireyo hanyuma dukurikizeho Obedi aratambuka na DG REB ego abafite igihembo mwigire hino mwihute rwose murabona Obedi yaberewe cyane murabona tikomerezaho umuntu w'umugabo ababyeyi bahageze mutambuke nibyo
murabikwiye. Ego aha nuko murakoze. Turakurikizaho Twizeyimana Patrick wo kuri groupe scolaire Gasetsa mu karere ka Ngoma. Tambuka Patrick arahabwa igihembo. Umuyobozi wungirije urwego rw'igihugu rishinzwe isuzuma gukoresha ibizamini nesa DDG atambuke. Tambuka ibihembo ababishinzwe bahageze. Ababyeyi ba Patrick babari hafi ati nuko ego n'ubutaha uzakomeza uze imbere. Ababyeyi bahageze mu gihe mukanya harabahitegura gitangaza Abandi arabayitegura araza gushyikirizwa igihembo n'uhagarariye ishami rya UNESCO mu Rwanda. Nuko ego mwakoze cyane. Gitangaza Abandi niwe tugiye guhemba, yavuye kuri groupe scolaire Gahini Kayonza, arabwa igihembo na SG UNESCO mu Rwanda. Igihembo kigeze hehe? Nuko ego ko gafoto ni mugafate. Gitangaza Abandi turimo turamubona neza rwose. Nyakubahwa Minisitiri akuzaniye certificate yuko uri umuntu w'indashyikirwa. Nuko gitangaza bahe gitangaza, ubwo n'ababyeyi barabigira hafi. Ego ufata iyo foto nziza rwose. Turaba tugeze kuri Nisingizwe Fraterne mukanya wa Venendezi Nyamasheke, araza guhabwa igihembo na DVC RP. Ego murakoze. Nuko Nisingizwe Fraterne wa Venendezi tambuka, yavuye i Nyamasheke. Murabona rwose katambuka, murabona. Nuko igihembo abafite igihembo. Ego certificate computer. Turi umuntu w'intwari waratsinze, uzakomeza utera imbere. Ababyeyi be bigire hafi. Ego mwegerane neza dufate iyo foto. Hanyuma harabayitegura Hategekimana Dieudonné wa Nyamata TTC Nyamata, araza guhabwa igihembo n'umujyanama wa Minisitiri bita Sitiye Gatabazi Pascal. Arabayitegura niwe uzihemba ukurikiraho. Dieudonné ego tambuka Dieudonné, tambuka ushimwe nawe mu ruhame bakubone. Wakoze. Ati nuko igihembo ye kukimushyikiriza, ubwo n'ababyeyi baraba bari hafi. Haraza gushyiraho Nshimiyimana Emmanuel, igihembo cye araza kugishyikirizwa n'umuyobozi wungirije wa RTB, ubwo nawe araba yitegura mu kanya. Nuko rwose na murumuna we bamuzanye. Na murumuna bazaba wa mbere ubutaha. Abadukurikiye barabizi ko abana hari igihe ibirori bibarenga bikaryoha cyane. Mwamubonye. Nuko nawe ubutaha uzaba wa mbere. Sibyo mwana? Yego murakoze cyane. Tugiye gukurikizaho Nshimiyimana Emmanuel, arahembwa n'umuyobozi wungirije
urwego rw'igihugu rushinzwe tekinike y'imyuga n'ubumenyingiro Nshimyimana Emmanuel niwe ubanziriza baduhemba babiri ba nyuma. Tambuka wigira imbere bakubone. Ora baje babiganiraho mubwira ngo buri ibanga ryari rihe. Nuko ab'igihembo mwigire hafi. Nuko ego murakoze. N'ababyeyi bari hafi. Haraza gukwiciraho dufite Umukiza Celestin mukanya niwe uza guhembwa. Araza guhembwa na ushinzwe uburezi mu ntara y'Iburasirazuba bitwa Butera. Araza guhemba umunyeshuri ukurikiraho. Ego nuko dufite Umukiza Celestin wavuye kuri TTC Muramba muri Ngororero atambuke. Igihe atambuka n'abafite igihembo barigira hafi. Na Butera uza kumuhemba. Butera ushinzwe uburezi mu ntara y'Iburasirazuba. Yego tambuka. Ego aramushimiye cyane. Nuko Ego nuko TTC Muramba muri Ngororero. Warakoze cyane Celestin. Umunyeshuri tugiye guhemba usigaye ni Twagira Umukiza Olivier. Nawe yavuye kuri TTC Matimba cyangwa Matimba. Arahabwa igihembo na Minisitiri w'Uburezi. Nanone kugira ngo n'abanyeshuri bose bahembwe babe bitegura kuza gufata ifoto y'urwibutso. Yego tambuka Olivier, tambuka. Minisitiri agushyikirize igihembo cyawe. Olivier vuye Matimba. Computer nawe ribonye na certificate. Niba mwakurikiye mwabonye ko abanyeshuri bose bahembwe bahize abandi bahabwa ibihembo bimwe. Ababyeyi ba Olivier twabasaba gutambuka. Hanyuma mu gihe barimo kuza mu gihe barimo kuza abanyeshuri bose bahembwe barabitegura kuza imbere bafata ifoto y'urwibutso bari kumwe na Minister of State na Deje Wanesa. Muramubona rwose arahembwe Olivier. Murakoze cyane. Tugiye gufata ifoto ya nyuma. Murakoze cyane babyeyi beza. Ifoto ya nyuma abanyeshuri bose bahembwe bigira imbere begere ministre aba muri iyo foto na Minister of State na Deje Nesa. Tugafata ifoto idusoreza iki gikorwa. Murazibona izo ntore zahize abandi banyeshuri biganaga. Gute mutabaha amashi ahagije. Mubaha amashi rwose barayakwiye menshi. Ba photographe sinzi niba ifoto babona abantu bose. Murababona murashaka ko bigiramo hagati. Murebe ukuntu ego mwegerane dufate iyo foto. Agafoto k'urwibutso murazagashyira no kuri CV kera.